Wi, karibu. Karibu, karibu. Karibu. Odi kwa evangelist. Karibu, karibu, karibu. God have mercy upon us. Tuje gusaba akariro. Akariro. Telefone ni ngaho yazimye, iwacu umuriro wagiye. Oya, nta kibazo. Wacomeka aho ngaho cyangwa se nahakoroheye hamwe muri ho, nta kibazo. Oya, hano banyegereye ni sawa. Minsi myinshi cyane twaraguranye. Muri kurya? God have mercy Turi upon us. kurya. Usanze turi ku meza. Mwavutse mu nzara. Mwavutse mu nzara kabisa. Ariko nayitegereza ikibazo. Kwitegereza si ubwo ni ngombwa ra? Nayitegereza kubera ko Okay, nta kibazo, uko ubishaka. Nta kibazo, ubwo niba kwitegereza ngo aribyo byawe. Reka nyitegereze, abajuraga babaye benshi. Aha. Ahasizanye mu bajura, ntawe wiba humura. Oya, reka tuyitegereze. Izi ni za ntebe bazavuga. Izo ni za ntebe baza bavuga. Izihe bazavuga, izihe? Ari zo bavuga. Ah, ni nziza cyane. Hariya se mwari mwicaye habaye kurwanya umugongo se? Oh, izi ngizi ngo zivura umugongo na diyabete. Reka twumve ukuntu zimeze. Uraba urwaye se, urwaye diyabete?